reka twongere dufata umwanya wo gushima Imana bavandimwe kuko turiho tubeshejweho nayo na mpamvu yo gucika intege na mpamvu yo kwiheba ngo nuko imbere hatagaragara icyo dukwiriye kugiraho ibyizere kandi bikomeye nuko dufite Imana umuremyi dufite data twese twitaho kandi aturangaje imbere ibiduca intege birahari bizaniyongera ariko reka duhanga amaso uwanishije ibyanditswe byera biratubwira ngo ndagiye kandi nzagaruka Yesu Kristo agiye kugaruka ariko nanone ijambo ry'Imana ntabwo rivuga uruhande rumwe itwihangana idashaka ko hagira n'umurimbuka ishaka ko abantu bose bakizwa wowe wasugongeye ukamenya ko Imana ari umukiza koko iguteze wishingano yo kujyana ayo makuru ku bandi ngo nabo basobanukirwe n'ukundo rw'Imana yuko guhinduka bishoboka erega abantu bafite ihungabana ryinshi Satani yabashyizemo yuko iby'Imana ari uburyo abantu bazanye bashyiraho kandi ko atari byo kwizerwa ese abantu bakiranuka gute bari muri ubu buzima ayo ni amajwi abakunda Bibiliya ababa mu materaniro bakunda guhura nayo cyane uko ubuzima bugenda burushaho gufunga cyane niko abantu benshi bibaza ngo ibi bintu byashoboka bite icyo ni kibazo Mariya yabajije amaze kumenyeshwa ko agiye kubyara azasama inda ya Mwuka Wera icyo kibazo kiravuka mu bwonko bwe icyo ni kibazo Nikodemu yagize byashoboka bite ko umuntu ukuze nkanjye nasubira mu nda ya mama nkongera nkavuka iki ni ikibazo Sara nyirakuruza w'amahanga yagize abazumva ibyo umbwiye ko umuntu ukuze nkanjye nzabyara nkabona umwana ibyo bintu n'abazabyumva bazaseka abantu benshi byashoboka bite ibakozeho ariko wowe byashobotse wowe byakunze ufite inshingano yo kubibura icyo kinyoma cy'umwanzi kuko ufite ubuhamya bufatika bw'iby'Imana yagukoreye tujye kongera tubumbura ibyanditswe byera rero kandi ibyanditswe byera byahumetswe n'Imana bifite inkomoko ku Mana niwe muyobozi w'abana b'Imana mu isi yacumuye tujye kongera dufate umwanya dushima Imana Mana yacu data wa twese tugushimiye kutwemerera kugaruka imbere yawe reka tuze nk'abana basanga umubyeyi bakunda kandi ijambo rye kubumburwa ongera ugendeye imitima y'abaryumva ndetse nange rinyuzwamo ngo ridukize kuko ryo rifite ubushobozi mu izina rya Yesu amena cyisho tugiye kuganira kiravuga ngo umusare mukuru aragutegereje iyo ni imvugo ikoreshwa ku biyaga ni imvugo ikoreshwa ku manyanja aho abagenda mu muraba aho abagenda mu bwato buremereye aho abantu bava hano bajya hakurya biteze guhura n'ibibazo biba bakomere cyane ariko reka babwire ibibazo birahari nubi hakarekere kutari muzima bizaniyongera ariko hakurya y'imura hakurya y'inyanja hakurya y'ubuzima bushaririye hari umusare mukuru ugutegereje umusare mukuru ugutegereje aziko kumugeraho atari ibya buri wese ariko numurebera mu kwizera ukamurebera mu masezerano y'Imana akurambura ikiganza kandi ni wowe ategereje tujye uganira ku magambo akomeye cyane na magambo abantu benshi bashobora kuba barimo babaza cyane bibaza uko bizagenda ariko aho ngaho ibibazo biri ndagira nkubwire ngo hafi yawe niho n'igisubizo kiri igisubizo cyose kiri ruhande rw'abafite ibibazo ariko nanone ndagira ngo nkubwire nshuti muvandimwe nabwo nzi imyaka umaze ufite aho ubarizwa mu idini runaka nabwo nzi igihe umaze ubatijwe umubatizo w'uburyo bwose nubwo hari uwo Bibiliya yemera umwe gusa wo kwibiza amazi menshi kandi ari wo matizo witwa umubatizo wo kwihana
Matizo kwihana niwo matizo wemewe ari usobanura kubyarwa n'amazi n'umwuka we. Igihe umaze rero batijwe ushobora kuba ubu igihe tugezemo ariko bwonyine ugiye gura n'ikibazo cyitwa amahitamo. Ibyashuwe 13 turahera ku murongo wa 16 n'uwa 17, iyo mirongo niyo ngira ngo tuganireho. Byashuwe 13 murongo wa 16 n'uwa 17. Itera bose aboroheje n'abakomeye n'abatunzi n'abakene n'ab'umudendezo n'ab'imbata gushyirwa ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo cyangwa mu ruhanga. 17, kugira ngo hatagira umuntu wemerwa kugura cyangwa gutunda keretse afite icyo kimenyetso cyangwa izina rya ya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo. Aya ni amagambo yanyuze mu matwi y'abantu inshuro nyinshi, ariko tugeze mu mwanya buri wese agomba gusubiza ikibazo kijyanye n'iyi mirongo dusomye. Iyo usomye ibyanditswe byera witonze, Bibiliya ntiyahwemye kubwira abantu ngo aho niho kwihangana kwabera kuri. Kandi hahirwa uwihanganira ibimugerageza, kuko namara kwemerwa nibwo bwonyine azahabwa ikamba ry'ubugingo. Imyaka umaze, igihe tugezemo kigiye gusaba buri muntu wese guhitamo kubura ubugingo buhoraho cyangwa kububona. Satani yambuwe ubushobozi bwose igihe yavaga mu ijuru, nta bubasha afite bwo gucumuza umuntu ku mbaraga. Data wa twese uhoraho, umuremyi w'ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko, ushobora byose, icyo nashobora kugikora ntabwo cyamunanira. Ariko mu nzira ateganyijwe gukiza umunyabyaha, gufata ku mbaraga ngo abantu bakizwe cyangwa bacumure, ntabwo byateganyijwe. Bibiliya ivuga ngo dore nshyize ubugingo n'urupfu imbere ya buri muntu wese ngo ahitemo. Irangije ivuga ngo ndakwifuriza guhitamo ubugingo kugira ngo ubone kubaho. Bibiliya ivuga ngo dore magaze ku rugi ndakomanga. Ntabwo Imana ikura inzugi z'imitima yabo ishaka guha ubugingo. Kandi iryo somo riratubwira ngo umuntu niyumvira ijwi ryanjye agakinga urugi nzinjire dusangire. Aho haratubwira yuko abantu ari bo bikingiranira mu nzu ikara ikingurwa iri imbere, umuntu niwe wenyine wakingura. Imana ko itateganyije agakiza k'agahato, Satani ko atateganyije gucumuza abantu ku gahato, iyaba yari abifitiye ubushobozi ibihumbi n'ibihumbi byagiye birenganywa yabikoreraga kugira ngo arebe ko banamuka bagahitamo gucumura. Agahato karabaye mu gice cya 3 cya Daniyeli, karabaye mu gice cya 6 byarabaye, karabaye ku gihe cya Esiteri, karabaye mu gihe cy'abagorozi, karabaye ku bahanuzi n'intumwa, ariko bafite ubugingo buhoraho kuko agahato ntabwo gashobora gukorana n'umudendezo w'umuntu. Nyamara uyu murongo tusomye wa 16 w'igice cya 13 n'uwa 17, guhitamo kwa mwene muntu kurimo kuramburwa umudendezo. Inama zarakozwe, abantu baricara baganira ku byakorwa, nago bizagaruka. Ni ugutera bose, ni uguhata. Niyo mpamvu nakubwiye ngo imyaka umaze ugiye guhura n'ikigeragezo cyitwa amahitamo. Guhitamo gukiza ubugingo bwawe no guhitamo kubuzimiza. Urahitamo iki rero? Umusare mukuru aragutegereje, ategereje ko ufata icyemezo cy'ahazaza hawe. Uyu murongo wa 16 n'uwa 17 uratwereka ko buri muntu wese
azagirwaho n'iritangazo. Kandi buri muntu wese azagerwaho n'irindi tangazo rikomeye ry'igice cya 14 uhere ku murongo wa 6 ukageza ku murongo waho wa 9. Ubutumwa bw'abamarayika batatu nabwo bugomba kuza ari itangazo rimenyesha ko hari Imana umuremyi wenyine. Niyo mpamvu twabonye yuko Satani yashatse ko Yesu Kristo amuramya. Yesu aramubwira ngo uramye Uwiteka aba ari gukora wenyine. Nta kiri Satani yagomba gukora. Kandi yarifatishije umunaniro n'igisa n'inzara byananije Umukiza. Amwereka yuko umuntu adatungwa n'umutsima gusa, ahubwo atungwa n'amagambo yose ava mu kanwa k'Imana. Ubumenyi bukerera abantu bafite n'ubunebwe bwo kudashaka kwiga ukuri kose, ubwo bunyimenyi buke, icyo cyuho Satana kikuziho azakwinjirana agushyire mu murongo we. Uyu murongo watubwira ko aboroheje, abakomeye, abatunzi, abakene, n'imbata, n'ab'umudendezo bose bazahatirwa cyangwa batangiye guhatirwa gushyirwaho ikimenyetso mu kiganza cy'iburyo cyangwa mu ruhanga. Ikiganza bisobanuye kuzakora ku isabato abantu bazi ko naho itegeko ry'Imana ribibemerera, ariko uko bazababuza uko bagira. Uyu murongo uzababuje kugura no kugurisha, uzabaka uburenganzira bwose bari basanganywe. Mbese byaratangiye cyangwa nagubibona? Numba utabibona uzabibona. Abantu bavanywe mu bushobozi bwitwa kwihitiramo bagiye guhitirwamo, kandi ni ihame rizagenga buri wese. Ubwo rizagenga buri wese rero umurongo wa 17 igice cya 13 kibyahishuwe, kugira ngo hatagira umuntu wemerwa kugura cyangwa gutunda keretse afite icyo kimenyetso cyangwa izina rya ya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo. Umubare ni 6666. Hari idini risenga rero rikavuga riti twebwe igikuru ni ugusenga Imana, iby'iryo jambo ntabwo ari ngombwa, igikuru ni uko dusenga. Oya, ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi nibyo bigomba kuyobora abagenzi. Hari imirongo twagiye twiga myinshi, ngerageza kubereka iminsi 3 igiye kubisibaniro. Umunsi wo kwa nyuma aho Yesu yatanze igitambo ku bari mu isi, umunsi wo ku isabato, itegeko rya 4 mu mategeko y'Imana 10 ribuza umuntu uwo ari wese kugira umurimo wose akoraho, n'umunsi wa mbere w'icyumweru. Iyo minsi 3 isi igiye gushyira iyo minsi ku karubanda, kuko yose ifite abantu batari bake bayisengaho. Ku munsi wa 6 Isilamu yose n'Abarabu ni umunsi wabo. Umunsi wa 4 wariwo sabato y'Uwiteka Imana, Abadivantisiti umunsi wa 7. Uwa mbere amatorero y'abaprotestanti ayobowe na Kiliziya Gatolika. Iyo minsi igiye gushyirwa imbere y'abantu kugira ngo hatorwe umunsi. Mbese Abayuda ku gihe cya Yesu, n'Abaraba, mutekereza ko batoye nde? Umubare mwinshi ntuzakurikizwa, ntabwo azakurikizwa ukuri kw'ibyanditswe byera. Umwanya wo kwitegura no kugira ibyanditswe byera umujyanama wawe n'uyu, kugira ngo hatagira uwemererwa kugura no kugurisha. Mbese imyiteguro niramuka ije ikakugera iruhande, uriho buzima ki? Mbese yemwe bantu bamenyere kubeshwaho no kugura no kugurisha, imbere yanyu murahareba marenga ki? Uyu murongo ndagira ngo tumvire ku murongo ukomeye cyane. Igitabo cyitwa Ivugabutumwa ku ipaje 185 baratubwira ngo nta mpamvu yo guhagarika umutima
cyangwa kugira ubwoba. Akenshi abakozi bacu bigishije abantu kuri gushungura kwerekeye isabato, abantu bamwe bagira gushidikanya kubo gutinya kwiteza ubukene n'umuruho, haba kuri bo ubwabo no ku miryango yabo. Bakavuga bati yego, icyo uri kugerageza kumbwira kijyanye no kubahiriza isabato y'umunsi wa karindwi ndacyumva, ariko mfite ubwoba ko nindamuka nduhutse isabato nzirukanwa ku kazi, bityo sinzabe ngishoboye gutunga umuryango wanjye. Uko niko abantu benshi batsimbarara ku myanya y'akazi yo muri iyi si, maze bagasuzugura itegeko ry'Imana. Ariko ndagira ngo mubwire ngo Yesu asobanukiwe n'ibyo hazaza hacu. Niyo mpamvu umusare mukuru agutegereje hakurya, arakurindiriye, arindiriye ko ubutumwa bw'abamarayika batatu bukugeraho bugasobanuka, arindiriye yuko no guhitamo nanone kukunyuzwa imbere, ukareba ukuri kw'ijambo ry'Imana, ukareba n'ikinyoma maze ugahitamo. Nyamara umwanditsi w'iki gitabo aravuga ngo iyo ukuri kw'isabato kugeze ku bantu, abantu baravuga ngo none se ninda mukanemeye ukuri kw'isabato ko nzirukanwa ku kazi, njye n'umuryango wanjye tuzamera gute? Icyo ni ikibazo abantu benshi bafite. Nyamara igihe bagifite bakwiye kumenya yuko Yesu Kristo mu butayu abise bamaze kunyuzwa muri iyo nzira igoye itagira ikimera gihari, itagira isoko ryo guhaha, itagira aho guhinga imyaka ngo basarure yababereye ibyo kurya. Imyenda bavanye mu Egiputa ntabwo yigeze bacikiraho. Igihe bari bageze ubwo bakeneye amazi, yaberetse aho bavana amazi mu rutare ibabera ibyo kurya. Wowe se nuhita mu ruhande rw'Imana, ni wowe uri bugira ubwoba bw'ahazaza? Page 186 ivuga butuma baratubwira ngo bazagira ibyo bahomba mu by'ubu buzima kubw'igihe gito, ariko ikiganza kibafasha ntigikwire kubura aho hantu. Benshi barabaza bati tuzafasha imiryango yacu dute? Nitumara gufata icyemezo cyo kweza umunsi wa karindwi tukareka gukora ku isabato, abakoresha bazahita batwirukana, tube tubuze imyanya twari dufite, mbese imiryango yacu nizicwa niza? Bene abo bantu twababwira iki? Ubukene no kubura ibyo abantu bashaka bizagaragara ahantu hose, kandi abantu b'indahemuka ntibazi icyo bakora, nibatinyuka kumasha. Nyamara bemera rwose ko umunsi wa karindwi ari wo sabato y'Umwami Imana. Bazi neza ko Imana yahaye umugisha umunsi wa karindwi, kandi iwurobanurira umuntu ngo ajye awuruhuka, umubere urwibutso rw'uko Uwiteka ari we waremye isi mu minsi itandatu, maze akaruhuka ku munsi wa karindwi. Iyo tubonye ingorane zihagaze n'imisozi iri imbere y'ubugingo bwabo, ubukene kuri bo ubwabo ndetse no ku bana babo bukaba bubahanze amaso, imitima yacu ishengurwa n'umubabaro. Umwe muri aba aravuga ati ndashaka kubahiriza isabato y'umunsi wa karindwi, ariko nimara kubwira umukoresha wanjye ko nafashe icyemezo cyo kuruhuka isabato azahera ko anyirukana. Hari abana magana menshi barekeje bategereje kujya mu mwanya wose udafite umukozi. Ibyo njye ubwanjye bimagari ku mutima. Icyo dushobora gusa nuko bakomeza ngo bizere Imana kandi
baka basengera mbega ukuntu rimwe na rimwe njya nifuza ko icyama amadolari uri Elena White agera kuri miliyoni icyama ngo yose nyakoreshe kuri uyu murimo arabivuga babaye kugaba abantu bavuga bati none se nimbwira umukoresha wanjye ko nemera kuri ku isabato ko nazongera kugira umurimo nkoraho ko azanyirukana ariko dukwiye kwibaza ikibazo kugira imana icyizere gice yabyisha abantu none se ubugingo bw'iteka ryose nubwanona ariko aruzi yuko hari n'igihe abantu bagira ubwoba kandi hari impamvu zirenga imwe zituma hari n'abajya birukanwa bataziza n'ukuri ku byanditswe byera ntabwo uyu mwanya imana yakwemera ko uva ku kazi ahubwo ukwiriye kukaba gukeneye guhamya imana ukeneye kuba hagati y'abakora akazi bagakora nabi ukagakora neza ukeneye kuba hagati y'abakora bariganya utariganya ukeneye kuba hagati y'abaryi ba ruswa wowe utayirya bakavuga bati uyu ni umwana w'imana bakabura icyo bakurega nyamara uko byagenda kose uriya murongo wa 16 na 17 w'igitabo cy'ibyashuwe 13 uratwereka kuko byamera kose niyo maherezo ntabwo abantu bazaguma mu mudendezo nk'uko bisanzwe none se icyo ni ikibazo gikwiye gutera abantu ubwoba nk'aho mu biganza by'imana habuzemo ubushobozi aho ngaho watekereze erega n'ubuzima batuye isi barimo nubwo bavanye imana mu byayo niyikitubeshejeho irambura ikiganza igategeka imvura ikagwa ku butaka abahinzi bagahinga abantu bakabona ibyo kurya irategeka izuba rikarasira ku isi kugira ngo ibimera bigire ubuzima byumve ubushyuhe bikore neza mbese amahirwe yafunze byakugendekera gute aho ngaho uhatekereze kuko abantu benshi batangiye kwibaza ngo none se ubu byagenda gute ndamutse misemo kuba mu ruhande rw'Imana gendure uko byagenze farawo yirukanya abisiraheli maze Imana ibana nabo imyaka 40 mu butayu na ujya kugura na ujya kugira icyo akora mu gihe wowe ufite ubushobozi bwagira ibindi bukora ariko ufite ubugingo buhoraho umusare mukuru agutegereje hakurya kandi imyaka umaze ushobora kuba uba aribwo bwonyine ugiye kunyuzwa imbere icyo bita guhitamo ku ipaje ijana iki gitabo ivugabutumwa ijana na 87 kuruhuka isabato nibizateza abantu inzara na gato na muntu ukwiriye kugira ubwoba bw'uko kuruhuka isabato y'ukuri bizamuteza kwicwa n'inzara Yesaya 58 umurongo wa 11 n'uwa 12 imigani igice cya 7 umurongo wa 2 Yesaya 58 umurongo wa 14 ayo ni amasezerano y'abahitamo kuba mu ruhande rw'Imana erega iyi si ifite imirimo myinshi cyane umuntu yakora Imana ntabwo itwemera kuba abanebwe hoya ntabwo itwemera kuba abanebwe ahubwo umwana w'Imana ni ukwiriye kunoza icyo akora agatandukana n'abadasenga Imana yo mu ijuru aya masezerano yose ni igisubizo gihagije ku bantu bose bafite inzitwazo zose umuntu yahimba kugira ngo yange kubahiriza isabato nubwo na nyuma yo gutangira gukurikiza amategeko y'Imana byasa naho bidashobokera umuntu gufata umuryango we cyangwa se gufasha umuryango we nimure ko umuntu wese ushidikanya amenye ko Imana yasezeranye kwita ku bantu bose bumvira amategeko yayo iyo ni ijambo rikomeye cyane ngira ngo buri wese abanze yumve ku ipaje 188 ivuga butumwa igihe kirageze ngo twishingikize ku ijambo ry'Imana mu butayu ibyagomba gutunga abantu bitabasha kuboneka
Imana yohereje abantu bayo mana iturutse mu ijuru kandi ibahagije ibaha ibya buri munsi nibyo yakomeje kubaha mu kubaha ibyo kwari ukubigisha yuko bakomeje kwiringira Imana bakagendera mu nzira zayo itazigera ibatererana ana magambo akomeye cyane none se uretamo kuzibiza ubugingo bwawe cyangwa uretamo kunamba kumana aho niho tugeze kandi buri wese iki ni ikibazo kimureba kandi Imana ntabwo ari kuzigera igira ikikora igihe cyose ugifite ibyo ushoboye nuvana Imana mu mushinga w'imirimo yawe uzamenye kugeza ibyago dekire alfa na omega deki kubere itangiriro n'iherezo ushobora kumva iki cyigisho ukumva kibusanye nuko wabyifuzaga wifuzaga yuko ahari ni wirengagiza amategeko y'Imana ufite ukuntu uzabaho kundi ariko iri jambo rakubwira ngo humura umusare mukuru ari hakurya kandi arabona kuri mwoga mu nyanja arimo arabona ko ibibazo bikuri imbere atari igisubizo gituruka umwana w'umuntu wa wundi wavuze ngo cece kutuze agaturisha umuraba ni ugomba guturisha urwo rusaku rwo kwibaza hazaza hawe kandi udafitiye igisubizo ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Luka igice cya 12 murongo waho wa 4 turagenda tugeze ku murongo wa 9 kandi ndababwira mwebwe nshuti zanjye ni nimugatinya bica umubiri hanyuma nibagira ikindi babatwara ahubwo ndabereka uwo mukwire gutinya mutinye umara kwica umuntu agashobora kumujugunya muri gihenomu ni koko ndababwira bari we mutinya kuki Yesu yavuze amagambo yayabwiraga abantu bamaze kubona imbere byabagoye nabo abigishwa be iri jambo duhereho ndababwira mwebwe inshuti zanjye kandi ubutumwa bwiza buratubwira ngo muri inshuti zanjye nimukore ibyo mbategeka kandi nimunkunda muzitondera amategeko yanjye aha niho kwihangana kwabera kuri bitondera amategeko y'Imana bakagira kwizera nk'uko Yesu Kristo buriya hari ibintu bigiye kubera abantu ikibazo icya mbere kwizera no kumva ijambo ry'Imana aha niho kwihanga birasaba kwihangana kuko abantu bazahimbwa amazina abantu bazahinduka ibicibwa abantu bazahinduka abateza ingorane aho niho kwihangana kwabera kuri banza urebe ko ubugingo bwawe bwamaze kwezwa n'ijuru murongo wa 3 w'igihe cya 12 cy'ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Luka mbese ibishwi 5 nibigurwa amakuta 2 nyamara nana kimwe muri byo kibagirana mu maso y'Imana ndetse n'umusatsi wo ku mutwe wanyu wose warabazwe nimugatinye rero kuko muruta ibishwi byinshi murongo wa 8 kandi ndababwira yuko uzamamiriza imbere y'abantu nanjye umwana w'umuntu uzamuhamiriza imbere y'abamarika b'Imana ariko uhanyihakana imbere y'abantu nawe azihakanirwa imbere y'abamarika b'Imana ntabwo icyo ari igihe cyo kwihakana Imana oya ahubwo ni igihe cyo guhagarara dushikanye ku masezerano y'Imana igihe wigiye Bibiliya igihe kirageze ngo ugaragaze ko uri umwigishwa Bibiliya koko ukwiriye tujye kongera tujye mu gitabo mu rwandiko Pawulo yandikiye itorero ry'Abaheburayo gice cyawo cya 10 Abaheburayo turebe amagambo Pawulo yahanditse kandi ni amagambo akomeye igice cya 10 umurongo wa 37 turageza umurongo wa 39 haracyasigaye igihe kigufi
ariko umukiranutsi wanjye azabeshwa no kwizera nyamara nasubira inyuma umutima wanjye nuzamwishimira ariko twebweho nidufite gusubira inyuma ngo turimbuke ahubwo dufite kwizera kugira ngo dukize ubugingo bwacu amagambo arakomeye nabwo twe dufite gusubira inyuma ngo turimbuke kandi uzaza nabwo agitinze kuko ibimenyetso byose byaranze kuza kwa Yesu bwa mbere byari biri mu mizingo y'abahanuzi no mu bitabo bya Mose ariko ntibyabujije abantu kurondora mu byanditswe ariko bagahusha intego kuko bari babuze ikintu cyitwa kwihana no kwemera kuyoborwa n'umwuka wera bake cyane nibo bamumenye atari uko imizingo yari ubwiru yewe n'abari bafite ububasha kuri iyo mizingo bahushije intego ubu rero ubuhanuzi buvuga ibyo kugakuza kwe kwa kabiri nabyo birasobanutse na migani irimo ariko uko abambere bahushije intego niko ni umunsi bigiye kugendekera abantu ariko ndashimira Imana ko hari itsinda riri ku gikumba riri imbere y'Imana ryifuza kuyoborwa n'ijuru kandi ijuru naryo ryiteguye kubikora uzaza rero nagwa azatinda page 143 ivuga butumwa baratubwira ngo na guhara bimwe mu byo twizera kugira ngo twumvikane n'abisi nidukwire kunamira cyangwa gusaba imbabazi abisi kugira ngo tubabwire ukuri kuko kuri ni inyungu yabo twagombye kugaya uburyo bwo kwishushanya mureke amabara yanyu agaragare kugira ngo musohoze umurimo ukorwa n'abantu bafatanije n'abamarayika imyenda yari iri ku buturo bwera yari igizwe n'amabara atandukanye aho umuntu yabaga ari ashobora kugeza amaso ku buturo bwera yabonaga ayo mabara mureke amabara yanyu agaragare bishatse kuvuga ngo mureke kwizera kwanyu muri Yesu Kristo kumurike ubimana yashaka ko buri wese ajya habona n'abatware b'umwijima bagiye kujya habona isi irimo irakoresha imbaraga zose kugira ngo buri muntu wese n'umwanya arimo naho ari mu myemerere agaragare ko ari umwizera koko mureke amabara yanyu agaragare nimureke byumvikane neza ko abadivantiste b'umunsi wa karindwi badashobora guhara bimwe mu byo bizera kugira ngo bifatanye n'abandi mu bitekerezo byanyu no mu kwizera kwanyu ntihakwiriye kubamo ikimenyetso na gito cyo kuba abanyamujirya nino abisi bafite uburenganzira bwo kumenya icyo badutekerezaho nshuti muvandimwe aya ni amagambo akomeye cyane Yesu Kristo yabwiye Abayuda bo mu gihe cy'ati nabanye namwe iminsi yose nabwirije ku mugaragaro tibuki mutamfashe hanyuma ababwira atari ku noneho nimubikore kuko ni igihe cyo gukora ku mutware w'umwijima amabara yanyu mureka agaragare yuko mufite kwizera muri iri jambo kandi turimo turabona amasezerano y'Imana akomeye yo gufasha ubwoko bwayo guhagarara bushikamye mu gihe nk'iki abana b'Imana ntabwo bakwiye guterwa ubwoba n'uko imbere hasa kuko abatuye amasata aracumuye abamarayika ndetse n'abatuye isi baduhanze amaso barashaka kureba uko ibyanditswe byera twatwaye twababwiraga twe tubihagararamo niwo mwanya rero bategereje gufata icyemezo babanje kureba bene ibihamya uko babihagararamo ariko abana b'Imana bwoko bw'Imana isi ya none irimo irashotora abasenga by'umwihariko abo munsi wa karindwi ariwo sabato y'Uwiteka igihe abantu barimo bagezwaho ubutumwa bw'abamarayika batatu baragongwa n'ikibazo kibaza ngo ni inkomezo kukuri menye ko ari ukuri
indirimbo abaho gute ariko reka nkubwire nubundi nabwo uriho kubgawe uriho kubgimpamvu y'Imana dukwe gushimira Imana rero yuko ijambo ryayo ari ukuri kandi ubuyobozi bw'iri jambo nibwo bwonyine buzakugeza hakurya y'inyanja nabwo Yesu yigeze aza mu isi ngo abeho gusa adafite inkomyi nutegereza yuko inkomyi zizabanza zikavaho zikarangira nazigira bibona niyo mpamvu biratubwiye ngo umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera ariko nasubira inyuma abantu benshi bagiye gusubira inyuma ni kumuhanuzi Yesu yavuze ngo muri Mato 24 busohora benshi bazasubira inyuma bazagambanira n'abangane bazaba basubijwe inyuma n'iki na yindi mpamvu amahitamo azabashyirwa imbere babura icyo gukora ariko biravuga ngo urengera ubugingo bwe niwe uzabubura ahubwo utabwitaye ese bari abasore ibaburoni iyo bita ku bugingo bwabo ngo batajugunywa mu itanura ry'umuriro ubuto watubiga gute ababajugunye mu byabagendekeye gute nibyo koko nabwo Imana ikiza abantu batarageramo ibyo nabyo bikwiye gusobanukira abantu ariko se iyo bagezemo mu itanura basanga baguma ari batatu bajugunywemo cyangwa habonekamo uwa kane kandi wa kane Nebukadinezari yaramumenye Petero baramufunze Herode ngo ashimisha Abayuda ariko muri gereza aho yafungiwe abamarika barahageze niyacumiye ku Mana Daniyeli igihe bari bamugiye kumujugunya mu rwobo rw'intare bamujugunyemo harimo intare yo mu muryango wa Yuda mu gitondo cya kare yabajijwe ikibazo nimba kiriho abazwe ikibazo nimba Imana akora yashoboye kumurinda arasubiza ngo yego yabikoze impamvu Imana yamurinze ni iyihe Daniyeli yarayitanze ati imbere y'Imana data wa twese nacyaha nagaragaweho kandi nawe mwami sinagucumbuyeho aho dukwiye kumvira ku murongo muzima uyu mwanya tugezemo rero ni umwanya wo guhitamo ariko nuhitamo kugendera mu nzira yo gukiranuka ugahitamo ubugingo buhoraho humura hakurya hari umusare umusare arahari niyo mpamvu iyo usomye mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana igice cya mbere ku murongo waho wa 12 aya magambo ndakwifuriza muvandimwe kuyagira ayawe murongo wa 12 ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana igice cya mbere icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana murongo wa 13 abo ni babyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri ahubwo babyawe murongo wa 13 abo ni babyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo ahubwo babyawe n'Imana kwemera Imana ni kimwe abayemera ni benshi bakizera izina rye izina rya Yesu n'agakiza uzamwite Yesu kuko ari uzakiza abantu ibyaha byabo iryo zina niryo Petero yabwiye uwari uri ku rusengero yaramugaye ati feza nazo dufite ariko icyo dufite turakiguha mu izina rya Yesu w'i Nazareti haguru kugende icyakora bamwemeye bose bakagerekaho kwizera izina rye muri bo Imana yashyizemo ubushobozi bwo kuba abana b'Imana abo rero bagomba kubeshwaho no kwizera ntabwo dukwiye kugira ibyo duhara ngo dukunde tugirane ubushuti n'abisi twebwe tugomba kuba umucuvira amahanga abantu bakaza kubaza aho dukomora ukwizera tukabajyana mu baromi igice cya 10:17 ngo dore kwizera guheshwa no kumva ukazanwa n'ijambo rya Kristo
abanyuranye n'ubushake bw'iri jambo ntabwo biteguye kuzabona uburinzi bw'Imana, kandi buri wese agiye gushyirwa ahantu akenera Imana. Ni nuramuka ukeneye Imana warirengagije ukuri kw'ijambo ryayo, bizakugendekera gute? Cece kutuze mu bwonko, urebe ijambo ry'Imana rivuga, urebe nimba wahitamo kuguma kuyoborwa naryo cyangwa se kuvuga ngo ikimenyetso mu kiganza nikigera nzemera ngo ku isabato nubwo nzi ko atagukuri ngo kuko mbuze uko ngira. Ubuze kugira abantu babura uko bagira, ariko nabwo Imana igibura kugira abantu bazagishyira mu bazagishyirwa mu ruhanga, nabwo ari ikimenyetso kirebeshwa amaso, ahubwo ubwenge bw'abantu no kutizera kwabo bizabumvisha ko Imana idafite ubushobozi bwabeshaho abayizeye bemeranywe n'isi ku murongo isi igenderaho. Nyamara ijambo ry'Imana tubwira ku isabato ari ikimenyetso hagati y'Imana n'ubwoko bwayo. Icyo kimenyetso rero icy'Imana cyo kigomba gushyirwa mu ruhanga, ubwenge bukwiye kwegurirwa Imana ikaba umugenga wabwo. Aho niho honyine tuzabasha kuvuga ngo dufite ibyiringiro by'ubugingo buhoraho. Ndashimira Imana ko itari ku bwoko bwayo. Ndashimira Imana yuko yaduhaye ubutumwa busobanutse, ntabwo ari ubutumwa butera ubwoba, oya, ni ubutumwa butera ibyiringiro. Ese ibyiringiro birenze ku kuba Yesu yitaye ku hazaza hacu, ibyiringiro dukwiye kugira birenze ibyo uko Yesu agiye kugaruka akaruhura abantu mu miruho barimo. Ibyiringiro birenze kuba turi ku isi turi kumwe na Yesu Kristo, kuko yavuze ngo dore ndi kumwe namwe iminsi yose. Nituri twenyine mu bibazo, turi kumwe n'uwarishije yabibayemo, ageragezwa uburyo bwose natwe keretse ko atakoze icyaha. Ubwo nacyaha yakoze rero niwe wenyine ushobora gutabara abageragezwa. Kandi ibyiringiro byacu reka tubishyira hirya y'abantu, tubijyane tubigeze ku ntebe y'ubuntu. Uwo munezero nuko guhitamo neza no kumenya ko dufite umusaruro ukomeye udutegereje. Reka tumuhanga amaso atuyobore, kuko yatangiye umurimo muri twe, twizere ko azakomeza kuwukora kugeza ku munsi wo gucungurwa. Abanditsi ba Bibiliya bari abanyabwoba nkatwe. Mose yarabugize arahunga, Aburahamu yarabugize yuko abanyegiputa nibabona umugore we bazamwica bakamujyana. Eliya yarabugize aravuga ati nanjye barashaka kunyica. Yohana yakozwe muri gereza aratuma ngo babaze nimba uwo yabwirije abantu akabatiza mu izina rye ari wowe nguwo. Yesu Kristo igitsemani yaravuze ati data nimba bishoboka igikombe kindenge, ariko afata icyemezo niyahusha intego kuko yashaka gukiza ubugingo bwawe, ati byeye kuba uko ushaka ahubwo uko ushaka. Kamere y'umuntu mu bigize harimo ubwoba, ariko nanone mu Mana ho ntiharimo ubwoba. Ibintera ubwoba ntabwo bitera ubwoba umfashe mu kiganza. Imana yanyuje abise mu nyanja itukura kugira ngo itangire ibereke ko ariyo mugenga w'ubugingo bwawe. None se ubwo dufite abahamya bangana batyo babaye mu isi bagahura n'ubuzima bunakomeye cyane, ariko ntibare kuri Imana, nitwe dukwiriye gusoza amateka duhakana Imana? Nshuti muvandimwe, wireba uko imbere hasa, ahubwo reba kuguhanza amaso, reba ku masezerano y'Imana, wemere kuyoborwa n'iri jambo, kandi ugire ibyiringiro kuri ngira ryo. Niyo kwizerwa no kubikora izabikora. Tegura ubwonko bwawe Imana yandikemo ijambo ryayo, yandikemo amategeko yayo. Kandi Yesaya aratubwira ngo nimusanga amategeko y'Imana n'ibihamya, niba atavuga ibihwanye n'iri jambo nta museke uzabatambikira. Reka twemere umuseke wa Yesu umurikire imitima yacu, atuyobore atugezeho gakiza k'iteka. Nibyo mwifurije nanjye mbyifuriza mu izina rya Yesu, amena. Reka dushime Imana.
Data wa twese Imana yacu. Ni wewe gushimwa uko ni wadushyize ku isi urumuremyi wacu. Uraducungura tumaze kugambanira ubugingo bwacu. Nawe ni wadusize twenyine waduhaye ijambo ryawe. Uduha kumuka wawe. Reka twemere kuyoborwa n'Imana. Kandi tukugira icyizere kuko hazazacu ari maboko yawe. Tubyatse Imana Data ngo biduhere mu izina rya Yesu. Amen.